Twongeye kubasuhuza cyane mwese abakunda gukurikira ibiganiro byacu binyura kuri chaîne ya Evangeliser Le Monde TV cyangwa MTV Rwanda. Ni chaîne y'ivugabutumwa ikorera ku mugabane w'i Burayi, by'umwihariko mu Bufaransa, ariko ifite n'icyicaro mu gihugu cy'u Rwanda, kubera ko nyine turi gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda. Yesu rero abaha umugisha cyane mwese abadahwema gukurikira ibiganiro byacu, bamaze kwiyandikisha cyangwa se kwiyabonesha, ibyo bita subscribe mu rurimi rw'icyongereza, kugira ngo nyine tujye dukomeza tubane kandi bakomeze bagure umuryango mugari wa Evangeliser Le Monde TV. Imana rero ibaho umugisha. Uyu mugoroba cyangwa se mu gitondo cya bamwe, ntabwo nzi aho muherereye, niba ari ku manywa cyangwa ari nijoro. Cyokora twebwe turi gukora iki kiganiro nyine umutumirwa wacu bari ku manywa, natwe turi nijoro. Iyi si nuko iremye, ariko kandi twongeye kwishimira ko muri studio cyangwa kuri kamera ya Evangeliser Le Monde TV dukoresheje systeme igezweho ya Zoom, twabashije kwakira umutumirwa wacu, tukaba rero tugiye kumuha ikaze muri iki kiganiro kugira ngo atangire twibwira, tumenye ngo ninde tugiye gukorana iki kiganiro. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ndabashimira cyane Evangeliser Le Monde TV. Ni televiziyo nkurikira cyane kandi nkunda ibiganiro byanyu, nkunda inyigisho z'ijambo ry'Imana zinyuraho n'andi mahugurwa akangura cyangwa se azana impinduka mu buzima bw'abantu. Ndabashuje rero cyane mu izina rya Yesu. Nk'uko musabye kubibwira, amazina yanjye ni Violette Uzamukunda Hirwa, ariko narahimye ngira Uzamukunda Uhirwa, kugira ngo n'abashobora gukurikirana ibyigisho natwe dutanga, kuko natwe dufite umuyoboro tunyuzeho ibyigisho byacu, ajya ashobora kutugeraho mu buryo bworoshye. Nkaba rero nyine nk'uko umukozi w'Imana Felix amaze kubivuga, ngende mu gihugu cya Canada mu mujyi wa Montreal. Twe turi ku manywa, turi hafi saa 10. Niho tuba n'umuryango wanjye, umugabo n'abana 4, abahungu 2 n'abakobwa 2. Tukaba dukunda Imana, turabakozi b'Imana, turabavuga butumwa bwiza bwa Kristo Yesu. Ikindi navuga nuko mu by'ukuri uyu murimo w'ivuga butumwa binyuze ku ma media social cyangwa se ku bitangazamakuru, nanjye ni umurimo nkunda gukora cyane. Reka nanabibwire muri domaine wenda ndimo cyane cyane muri iyi minsi, kandi gufasha cyane cyane bigendanye n'imibanire y'abantu cyangwa se imibereho y'abantu. Aho muri iki gihe ndi gukora cyane kuri teme ivuga ku bigendanye n'ihohoterwa riri hagati y'abantu. Ndavuga abantu muri rusange, nubwo promoma ndi kuvuga hagati y'abagabo n'abagore, ko ihohoterwa ni ikintu kigenda kigakora ku buzima bw'abantu benshi cyane, aho abantu bahurira. Nibyo ndi gukora rero, ni ibintu nizemo. Ndi umutravail social cyangwa se umusocial worker, nibyo nizemo ndi mu Rwanda, i Butare, muri kaminuza y'u Rwanda muri Butare. Nahavanye bac cyangwa se licence, naje kubikomerezamo hano muri Canada, aho nakuye aho nize ku rwego rwa maîtrise, nabyo niga bya travail social. Kandi n'ibintu nakozemo cyane nkiri mu Rwanda, nakoze muri ikigo cy'abadamu gifasha abadamu guhindura imyumvire, kurwanya amahohoterwa no kwiteza imbere. Ngeze ninaha muri Canada, nibyo bintu nakunze gukoramo cyane, kuko ahantu 2 nakoze nibyo nakozemo. Ha gatatu ubu ndikorera ku giti cyanjye. Ndumva muri make byaba ari ibyo ngibyo. Rero bine naza kugenda asubiza ibibazo, mushobora kugenda mumbaza. Imana ibahumugisha. Hari ikibazo nagombaga kukubaza, none ndumva uri kugenda ugicika. Cyenda kubaza ngo Violette ni muntu ki, ariko banza ntakigarukaho kuko uratwibwiye bihagije. Imana ibahumugisha. Rero bakunzi ba Evangeliser Le Monde ndetse na Violette Uhirwa TV, nabonye chaîne ye ariko yayise. Twabashije rero guhuza ayo mashene, kandi byose n'ubundi biri mu murongo, byose biri muri Ministeri ya Evangelisation cyangwa se nyine yivuga butumwa. Yanjye nabonye ikiganiro ukora, ariko wenda ntarakomeza kuri teme tugiye kwinjiramo mu mwanya y'iki kiganiro. Ndagira ngo nsuhuze abakunzi ba Evangeliser Le Monde ndetse n'abakunzi banyu batuye muri Canada, aho mukorera by'umwihariko.
kandi nanone ngasuhuza inshuti zidukurikira ziherereye ku mugabane w'i Burayi ndetse n'abari muri Afurika, by'umwihariko noneho abari kutwumva bari mu Rwanda nk'ururimi rw'ikinyarwanda turi gukoresha. Mwese turavuze ngo Uwiteka ahe umugisha w'amaboko yanyu. Amen. Ya rero Violette, turishimye cyane kwakira kuri Evangelize Le Monde TV ndetse no kuri chaîne yawe. Murakoze cyane. Amen muta. Kandi rwose ni umugisha kugira umuntu nkawe w'umunyabwenge w'umuhanga, ariko wabonye ko ubwo bwenge atagomba kugenda ngo abukoreshe mu kazi gusa kamwinjiriza amafaranga, ahubwo agahitamo no gutanga umusanzu we mu buryo nk'ubu bukomeye bwo gusana imitima y'abantu bagenda bahohoterwa, kandi unaha message ikomeye ku bantu bagenda nabo bahohotera abandi. Rero icyo ni ikintu cyiza cyane watekereje. D'abord mbere yuko dukomeza ndabanza kugushimira kandi nkubwira ngo courage. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nta kundi twamenyanye, nakubonye kuri social media nk'uko nyine wabivuze ko arizo ukunda gukoreraho, ahubwo nakwibaza ngo ni ukubera iki wahisemo gutangira iyo ministeri yo gufasha mw'ubwo buryo y'ibitekerezo, ugatangira ugahitamo kubitangirira kuri YouTube cyangwa se ukoresheje rezo sosiyo? Murakoze cyane, ni ikibazo kitoroshye kubisubiza. Ngira ngo niba ikibazo nacyumvise neza, kuki nahisemo kubitangira kuri izi platform cyangwa se kuri za media sosiyo cyangwa se social media nk'uko abavuga ururimi rw'icyongereza babivuga. Mu by'ukuri murabizi ko rimwe na rimwe kubona platform yo gutangiraho ubutumwa, burya hari abantu benshi bafite ubutumwa, ariko kugira ngo bashobore kubusangiza abandi ugasanga rimwe na rimwe biragoye, ama platform ntaboneka. Ikindi n'abayafite ntabwo biba byoroshye kugira ngo bayatizanye cyangwa se haboneke facilite kugira ngo umuntu aguha agatuti, ugasanga usanga ari ikintu kitoroshye cyane. By'umwihariko jewe ndi umuntu nkunda ivugabutumwa, ni ibintu nkunda cyane kuva kera, wenda na complete nta kibazo ngo nimbibwire ko nahise numva ko hari aspect imwe ntavuzeho y'ubukristo, kandi ni nayo yanansunikiye kwinjira muri bino bintu. Icyo kibazo turaza kukigeraho mu mwanya. Ubwo rero mu by'ukuri wari umuhamagaro wo gukora ivugabutumwa. Natangiye soma Bibiliya ariko nsanga ntibihagije, cyangwa se nsanga abavuga ubutumwa banyuze muri Bibiliya ni benshi, ariko nsanga hari aspect zimwe cyangwa se ibintu bimwe byagiye byibagirana byo abantu bari bakwiriye kuvugaho, cyane cyane ibyaha. Byita ko ni nk'ibyaha biba mu mibereho y'abantu bakwiriye gukizwa kugira ngo umuntu abakijijwe rwose ageze ku rugendo rukwiriye. Ntekereza ko wenda mu bibazo muri buze kugenda mumbaza ndagerageza kubigaruka, ariko mu by'ukuri ni uburyo nari mbonye bworoshye kugira ngo nshobore kunyuzamo iby'Imana yashyize muri jyewe, cyangwa se iby'Imana yampaye ari ubwo bumenyi, ari n'ibyo mu bukristo, ari ni experience nshobore kuba nabisangiza umubare w'abantu benshi bashoboka. Murakoze. Yego rwose. Ikibazo nendaga kugeraho n'ubundi gifitanye isano na icyo wari ukomojeho. Ese nendaga kubaza ubundi uretse kubyiga, kuko kwiga byo nyine umuntu ashobora kwiga akiga iyo ni siyanse nk'izindi, nk'uko hari uwize imibare, hari uwize informatique, ariko kandi abibuka kubikoresha mu murimo w'Imana ni bake, kuko abenshi babyiga nyine bagamije kugira ngo babishakemo umugati. Ariko noneho biba byiza cyane iyo ugiye no gutanga umusanzu wawe mu buryo bw'ivugabutumwa ukoresheje bwa bwenge wize, cyangwa se ukoresheje ya mpano Imana yaguhaye. None ndibaza ubundi Violette, ese yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza we, cyangwa wenda ibi wabikoze kubera ari tara gusa, ari impano yawe, cyangwa se ari byo wize? Ese iyo tugeze noneho kuri kote y'ivugabutumwa, ese wakiriye Yesu mu bugingo bwawe? Ese wibuka, wenda hari umuririmbyi wavuze ngo umunsi mwiza nibuka ngo nubona kwemereyeho. Ese ujya wibuka ko hari umunsi wafashe icyemezo cyo gukizwa kugira ngo uhe ubuzima bwawe Kristo? Murakoze cyane. Ni ikibazo gikomeye cyane kuko kirimo udusubazo twinshi, ariko reka mpere ibyo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, kuko burya ni naryo shingiro ry'ibindi byose. Nagize umugisha wo kumenya Imana ndi umwana mutoya, kuko navukiye mu muryango w'abakristu wenda batari
batabipratika cyane batabirimo cyane, ariko njyewe nakuze mu buryo bw'umwihariko, nifite gukunda Imana mu buryo wabonaga ko bwihariye no mu muryango wanjye. Nakundaga kujya gusenga, nakoze ishuri ry'icyumweru nk'abandi bana bose, nari tangiye kwiba mu makorali ndi umwana mutoya, ariko navuga ngo umunsi nibuka, ntabwo nzi niba nabona itariki kuko nta tariki nibuka, ariko nibuka ko ndi mu mwaka wa 2, ni nko muri 1996 ngira ngo, kuko narangije muri 1999 ubwo ntiryarira, nibwo numvise ko mu by'ukuri nkwiriye gufata Yesu nkamukomeza mu bugingo bwanjye. Niho natangiye kumva ko urugendo rwanjye rw'ubukristo by'ukuri mfashe engagement yo gukurikira umwami Yesu, numva ko n'uwo mwami Yesu mwakire kandi agomba no gukora no mu mibereho yanjye n'imigenzereze yanjye, nkakurikira ijambo ry'Imana nkanagenda nk'uko ashaka. Kuva icyo gihe rero muri za 1995 na 96 kugeza uyu munsi, ntabwo mu by'ukuri nari nasubira inyuma ngo mbivemo. Amen. Ndabigumyemo, ndabikomeza, mba mu nzu y'Imana, nkomeza gukora umurimo w'Imana mu buryo bugiye butandukanye, ari naho naje guhura n'umutware nyine turi Mariya, ubwo ayo ubwo n'ubundi buhamya. Ubwo n'ubundi buhamya. Yeah. Sister, donc nuko rero ndi umukristo vraiment, kandi nkomeje kubona Imana ingira neza. Ikindi kibazo mwari mubajije ngo mbese ibintu nkora ni ukubikunda gusa cyangwa harimo umuhamagaro ukuntu, wenda uko nabisobanura. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo hari itaranto, ni ku mugani w'itaranto Imana yagiye iha abantu. Akenshi iyo abantu bavuga itaranto kenshi bakunda kubisobanuza za mpano z'ubuhanuzi, zo kwerekwa, zo kuvuga indimi n'ibindi, niba uhanura ufite impano, ariko ukibagirwa ko nanone ibi bintu tuba twaragize umugisha utaragizwe n'abantu benshi. Ukajya mu ishuri, ntabwo abantu bose bajya mu ishuri ukiga, Imana ikagucira inzira ukagira ubumenyi, burya nayo iba ari itaranto Imana ibiguhaye, kandi Imana uba ugomba kuyicuruza ukayikoreshereza Imana. Amen. Maze rero kubona ibyo bintu Imana ibimpaye, nagize umwanya wo kubitekerezaho, ndavuga ngo mbese mu bintu Imana yampaye ibi byose nabikoresha kuki se? Nta mwenda mpite nasubiza n'ikibazo kivuze ngo kuki abantu benshi biga bagira ngo bajye gukorera amafaranga. Mu by'ukuri ndashima Imana kuko buryo ugeze muri bino bihugu nta nzara bizakwica, mfite akazi ndahembwa. Niyo mpamvu navuze ngo hirya y'akazi n'ubundi nivuga ubutumwa ntirikwiriye guhagarara, nkwiriye gukorera Imana, kuko n'Imana ibyo yampaye ntabwo ari ukugura, nayo si ukuyitura. Ntacyo umuntu yakwitura Imana. Ni muri urwo rwego kuvuga ngo iyo mpano Imana yampaye cyangwa se iyo talenti kuki ntayigenza ikagira icyo ikora mu murimo w'Imana. Ndumva muri make ari uko nguko. Imana iguha umugisha cyane. Ubundi ubuzima bwo kubaho utekereza ku Mana cyangwa se utekereza ko ibyo utunze nawe ubwawe n'ubwenge Imana yaguhaye byose ari Imana, kandi ukwiye kubikoresha mu murimo w'Imana, ubundi nibwo uba uri gukora icyo waremewe. Donc nibwo uba uri gukora icyo ubereyeho. Kuko aho uri, umwanya wicamwe uyu munsi wo gukorera Imana mu buryo wahisemo kuyikorera, ni ukuvuga ngo nibwo uri wowe nyawe. Rero Imana iguha umugisha cyane, kuko wiyumvishijemo ko ubwo bumenyi cyangwa se iyo mpano n'uwo muhamagaro ukwiriye kubizana kugira ngo bitange umusanzu muri sosiyete muri rusange. Imana iguha umugisha, kandi hari abantu benshi ndabizi bakira, hari n'abo tujya tuganira, hari abo nagiye mparitaje utuvideo twawe bampa feedback. Rero njyewe ngira umugambi wo kuvuga ngo ibintu nkora kuri Evangeliser Le Monde, ngize amahirwe bigakiza abantu babiri. Omwe babiri naba ngize tombora ikomeye cyane, kubera ko babiri ni benshi imbere y'Imana. Ariko hari ukuntu Imana igenda itwagura. Ubundi ikintu cyose wakora mu buzima biterwa n'impamvu ufite. Hari abashinga ibinyamakuru bagamije wenda amafaranga, ni urugero, ariko kandi ugasanga babihaye amazina atari ayabyo, kuko niba umuntu avuga ko ashinze ikinyamakuru cyo kwamamaza Kristo, gatangira kubeshya, ashyiraho amatitire adahuye na content n'ibindi kugira ngo atwike mugani wabo w'imvugo zigezweho ubu. Ngira ngo icyo ariko sinshaka kwinjira muri ibyo cyane, ahubwo ndagira ngo nkwankuraje nkubwire ko uriwe ubu ngubu nyine uri wowe nyawe, kubera ko wemeye gufata wowe ubwawe
n'ubwenge bwawe n'umwanya wawe, kuko ibi bintu bitwara umwanya, ukemera kubikoresha kugira ngo bitange umusanzu muri sosiyete. kandi koko hari abantu benshi barengana, haba mu itorero, haba mu miryango y'abubatsi ingo ndetse no hanze y'ingo, muri sosiyete en general hari abantu benshi barenganwa, hari n'abarenganya abandi. Abo wenda nabo turaza kugira message tubagenera wenda ku musozo w'iki kiganiro. Rero urakoze cyane. Buriya nkunda kuganira n'umuntu n'umukristo, umuntu uvuga ko yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza we. Nkunda kuganira nawe cyane, kubera ko mu myaka wenda myinshi mfite cyangwa mike, nta kintu nigeze mbona kiryoha nko kuba muri Kristo. Nta kintu cyandutira kuba uwa Kristo cyangwa se kuba umukristo. Wenda ibyo nabyo ntitubitindaho, ariko nshimiye Imana ko nyine ibyo bintu urimo ari umuhamagaro wa Kristo, kandi Yesu akaba yarayemeye kuguhamagara kugira ngo umukorere binyuze muri iyo nzira. Ikibazo rero nagarukaho wenda mu bigendanye n'umurimo wawe ukora, mfite murumuna wanjye niwe ukunda kuvuga ngo akenshi ngo iyo Imana izagukoresha irabanza ikakunyuza mu bikomeye maze ngo yamara kukunyuza mu bikomeye, ngo ibyo bikomeye ukazabikomeresha abandi, kugira ngo nawe iguhindure umuntu ukomeye uzakomeza abandi. Hanze wenda y'amashuri ko numva uvuga ibintu bikomeye, wagira ngo ahari uba uri no kwidefura, kugira ngo bya bindi bavuga ati yabonye ahantu ho guturira ubuhamya bwe cyangwa agahinda ke. Ese ibintu uvuga hari ahantu bihuriye wenda na témoignage yawe? Ese byakubayeho? Ese wigeze urenganwa? Wahuye n'akarengane? Donc wenda nabyo wabisangiza abakunzi bacu kugira tumenye ngo suruse y'ibintu avuga wenda se nta bantu baganiriye byamubayeho. Sinzi wagira icyo bitubwiraho. Ni ikibazo cyiza kuko ni ikibazo abantu benshi bakunda kumbaza. Abantu benshi ibiganiro ntanga kuri channel yanjye, kenshi abantu ntabwo bakunda gushyiraho commentaire ngo babe bambaza ibibazo bimeze gutya, ariko kenshi abantu baca mu gikari bakanyandikira ko hari nimero ya WhatsApp ngira ibiri kuri YouTube, banakwambaza atari ku bintu uri kuvuga wabivanye hehe, se ni ubuhamya bwawe niki? Mu by'ukuri iki kibazo nagishubije ahantu bamwe bigeze kunkoresha ikiganiro n'ubundi nk'iki aho nabasobanuye ko mu by'ukuri ntabwo ngewe ndi victime wa violence conjugale cyangwa se ngo mbe narakoreye ihohoterwa mu rugo, kuko niyo ukurikiranye ibiganiro byanjye hari ibintu nasobanuye ikintu bita ihohoterwa, sobanura n'ikintu bita chicane de couple cyangwa se amakimbirane asanzwe abantu babiri bashaka kugirana. Kimwe nuko nanjye na Felix Nkutu nuko uri mu Bufaransa nkaba ndi muri Canada, dushobora kugirana amakimbirane kugira ngo tutumvikane. Abo nasobanuye abantu ko kuba ntari victime y'ihohoterwa ntibivuze ko iwanjye hataba amakimbirane. Mfite amakimbirane arahari, hanyuma ariko ntabwo ndi mu ihohoterwa. Kandi nasobanuye n'ibyiza byo kuba mu makimbirane, kuko amakimbirane ni nka moteri y'iterambere, ni amakimbirane meza vraiment. Ni amakimbirane si ngombwa ko umuntu atekereza nk'uko utekereza. Sesa yabikoze neza cyane yusubishira muri resume. Mu gihe rero noneho ihohoterwa ryo ni ukuvuga ngo mu bantu babiri babane iyo harimo ihohoterwa harimo uhohoterwa n'uhohotera. Ni ukuvuga ngo wa muntu uhohotera afata controle ku wundi. Yego. Urumva nuvuga ngo wa wundi uhohoterwa mu buzima bwe ntazigera agira ukuri na rimwe. Mu gihe wa wundi uhohotera ibyo avuga byose ni ukuri, kuko yempoza ibyo ashaka byose uwahohotera, kandi uwahohotera nta yindi shuwa aba afite cyangwa se nta yandi mahitamo aba afite usibye kwemera ibyo mugenzi we amusaba byose, nubwo yaba umutima atabyemera, nubwo yaba abangamiwe, ariko kugira ngo agure ase nk'ugura amahoro, ase nk'uwigura, agomba kubyemera kuko uriya wundi aba yaragize amukontoranye n'ubuzima bwe. Mu gihe rero mu manuze mu makimbirane asanzwe, uyu munsi ushobora kuba afite ukuri, wenda tukagira na discussion ikomeye cyane, tukaba twanatongana, ariko ntibivuze ko ubutaha nitwongera gutongana n'ibyo uzasanga n'ubundi ufite ukuri, utashobora kuzaba ari ufite ukuri. Nuvuga ngo ni ibintu bya open, kandi niyo mu makimbirane
uba wumva uri free, uba wumva ubohotse, ushobora kuvuga ibintu byose utekereza n'uko ubitekereza. Mu gihe mu ihohoterwa rero uhohoterwa we niyo avuga hari ibintu adashobora gupfa kuvuga, avuga aziga, niko bavuga mu Kinyarwanda avec précaution, ntashobora gupfa kuvuga ibintu nk'uko abitekereza kuko abatinya ingaruka zishobora kubaho zivuye kuri mugenzi we. Mu gihe mu makimbirane ho nta gutinya ingaruka ziba zihari kuko nta ngaruka ziba zihari. Ibyo mvuga rero ntago ari ibyo nabayemo, ntago ari ihohoterwa nkuko nabivuze. Nagize amahirwe wenda niba ryaye bunabeho, nagize amahirwe yo kubimenya kera kuko nibyo nizemo. Hanyuma wenda niba naba narakoze prevention yabyo, niba naraguye ku muntu mwiza nanjye simbiza, ariko kubera ko nagiye mba mu byankoze ku mutima mbona ko niba Imana impaye amahoro n'undi wese nawe yamuryohera. Yego rwose, no kubisangiza abandi. Imana ishimwe cyane rwose, ubishubije neza cyane. Kandi ni ngombwa abantu ko bamenya amakimbirane, kubitandukanya no guhohotera cyangwa se ihohoterwa. Urakoze cyane. Buriya hari n'abantu nyine baba babyigiyemo ngo bamenye neza gutandukanya ibyo bintu. Ese amakimbirane ashobora kubyara guhohotera umuntu, cyangwa iyo utanze ide, tuvuge mu rugo, umuntu ashobora kuzana ide cyangwa akazana igitekerezo cye, noneho mugenzi wawe akaba ariko uwo muntu uzanye iyo ide akaba ari umuntu udashaka kuyivaho, ari wa muntu uvuga ngo byanze bikunze ibigombe bigende gutya, noneho undi nawe ati nanjye si uko mbyumva, rukabura gica. Ese ni ryari byagera ahantu bishobora kubyara amakimbirane akabyara izindi ngaruka zitari ziteganijwe cyangwa zitari ngombwa? Aba bandi ngo bapfuye imbeba ngo yitambukiye, umwe ati yanyuze aha, undi ati ho yanyuze hariya, bakarwana. Wenda nakongera nkashimangira cyane ku itandukaniro riri hagati y'amakimbirane n'ihohoterwa, nuko amakimbirane yo abaho mu gihe runaka, ni periyode iba, hakaba hari n'impamvu runaka abantu bari buze kudisikitaho bikarangira, igisubizo kikaboneka, uwari ufite ukuri akagaragara n'utari ufite ukuri nawe akagaragara. Kandi ntibiteye isoni ko atari wari ufite ukuri uyu munsi, kuko ni ukuvuga ngo amakimbirane nubwo biba bimeze gutya barimo n'ubwubahane, haba harimo no kubahana, harimo no kumvikana uko byagenda kose. Wenda bikaba byatandukaniye kuri perception cyangwa se aho umuntu, uburyo umuntu abona ikintu. Ni ukuvuga ngo ni ugutandukana k'uburyo abantu babona ikintu. Mu gihe ihohoterwa ryo rero ni wa muntu we uzi ko iteka ari ufite ukuri, ni pakesi yo kuvuga ngo mugenzi wanjye ashobora kuba yabona ukuri. Oya, ku mahohoterwa aho ni ukuvuga ngo niba nguhohotera nta na rimwe nzaguha chance yuko ngo numve yuko ushobora kubona ibintu neza, nzi ko ibyo ukora byose ni bibi. Ni ukuvuga ngo wenda nifashishije urugero rw'umuntu umaze iminsi ndekriva, umuntu ufite comportement narcissistique. Urebye nayo comportement nini cyane iba mu bantu bahohotera abandi, kuko n'abana bafite kwikunda kabije cyane, ku buryo igihe cyose rero aba yumva ko ari ufite ukuri, afata mugenzi we akamufata nyine ko ari umuntu nta bwenge afite, akamutesha agaciro n'iki. Rero bivuze ngo ihohotera nako amakimbirane ashobora kubyara ihohotera, navuga ko mu by'ukuri ni ibintu bibiri bitandukanye, usibye ko n'ubundi imbarutso ishobora gutangira ku makimbirane. Noneho ayo makimbirane ariko buryo uriya muntu uhohotera mugenzi we yarifitemo n'ubundi ka gakomporotoma ko guhohotera. Noneho ya makimbirane yavutse, uriya noneho akaba abibaye nk'imbarutso kugira ngo ya myitwarire yo guhohotera mugenzi we noneho ibaye declenche, noneho izakomereza. Bishobora ko makimbirane, imbarutso ishobora kuva ku makimbirane, noneho wa muntu ufite ya myitwarire yo guhohotera agahita akomerezaho, kuko byo nanasobanuye ko ihohotera biza ni nk'uruziga cyangwa se cercle vicieux, ni uruziga rudacika. N'uvuga ngo uriya muntu ahora ni ibintu ahora akora buri gihe, mu gihe amakimbirane yo araba igihe kigashira akarangira, wenda akazongera akavuka kandi kubera indi mpamvu runaka. Ariko uriya we wihohotera ashaka kuza iri pe partir y'akantu kamwe akaba ari kahora akubitisha mugenzi we kugeza ubuzima bwose. Ndetse banaba mbisobanuye neza, ariko ndumva ari ukuntu. Imana igirire neza abantu bahohoterwa, kandi ihe n'imitima mizima, ihindure n'imitima y'abahohotera abandi. Cyane cyane. Rwose ni ukuri, ni sije iri vaste, ni nini cyane, iragutse, kandi nanone itusha ku bantu benshi cyane. Kuko uretse no mu miryango, wenda ku mahohoterwa aba mu ngo, ku mugore n'umugabo,
ariko no mu kazi birashoboka, shefu ashobora kuguhohotera yitwaje ko ari shefu, no mu nsengero bibamo, yewe muri sosiyete zose abantu bahohotera abandi bashobora kubonekamo. Rero nta guciye mu ijambo, amahohoterwa ubundi baravuga ngo c'est un phénomène social, ni ikintu kiri muri sosiyete, ni ikintu kiri hagati y'abantu babana, donc ni ikintu kivuka hagati y'abantu. Relation yose mwamufitanye ishobora kuba hagati y'umushumba n'umukristo, ihohotera ishobora kuba hagati y'inshuti, inshuti ebyiri, umudamu hagati n'umudamu mugenzi we, hagati y'umusore na mugenzi we, hagati muri famiye, mu muryango. Guhohotera kw'abana bakorerwa n'ababyeyi, umwana nawe ashobora guhohotera ababyeyi. Ni ukuvuga ngo ni ikintu kiri vaste cyane. Niyo mpamvu tuvuga ko umuntu azagenda afata wenda teme pari teme cyangwa se kuri kushe y'abantu runaka, donc ni ikintu kigari cyane. Yego, iyo umuntu yubatse minisiteri cyangwa atangije proje nk'iyi ngiyi cyangwa se yo gukora ivugabutumwa nk'iri, aba afite inzozi, aba afite iyerekwa cyangwa bita viziyo. Ese ikintu kizagushimisha kurenza ibindi mu byo ukora ni izihe resulta witeze zizatuma uvuga ati wow, ntabwo Imana yampamagariye ubusa? Ni iki kintu wumva utekereza mu mutima ukavuga ngo umunsi byagenze gutya, cyangwa inzozi zawe ni izihe, wifuza kugera hehe, uzavuga uti reka ndyame nsinzire kuko ndabona vraiment objectif zanjye, icyo nasabye Imana iragikoze? Inzozi zanjye umunsi nzaryama nkavuga ngo icyo Imana yandemeye, kuko urabizi ijambo rye baravuga ngo yaturemye turemeye imirimo myiza muri Kristo kugira ngo tubigenderemo. Umunsi numvise ubuhamya bw'umuntu uhohotera mugenzi we nkumva ko yahindutse kubera ibi biganiro, umunsi nzumva umuntu wahohotewe ari gutanga ubuhamya yuko byamufasha agashobora kuva mu ihohoterwa, bombi badashenye urugo rwabo, iyo niyo ndoto mfite. Nubwo izaba ari couple imwe yonyine, nimba nanabimazeho imyaka 20, hazashobora kubona byibuze couple imwe izaruka, umwe akavuga ati nahohoteraga mugenzi wanjye, narize ndabiretse, undi akavuga ati narimbaye mu ihohoterwa nashoboye kurivamo. Nzahita mvuga ko inzozi zanjye zuzuye, ubundi Imana izasezerera umugaragu wayo amahoro. Mu kwizera nanjye mfite numva ibyo bizaba kandi vuba. Amina. Rero bakunzi ba Evangelize Le Monde TV, mwumvishe icyifuzo cy'uyu mutumirwa wacu. Afite icyifuzo cy'uko azabona hari umuntu wahindutse, akabona hari umuntu wafashe icyemezo kubera gukurikira ibi biganiro, afashe icyemezo cyo kureka rwose guhohotera mugenzi we. Ubwo rero namwe muri kunyumva, umusanzu ni uwanyu. Wamufasha uyu murimo rero uparitaje video ze, ukora subscribe kuri chaîne ye, kugira ngo nyine n'abo bantu bahohotera abandi ntihazabura uzagira amahirwe ka video wenda kakamugwaho ugasanga abaye interesse ndetse arabiretse. Ese guhohotera umuntu wenda nkiraho, message yo yatambutse ko video zawe narangije kuziparitaja, kandi abakunzi dufite kuri Evangelize Le Monde na abantu bumva cyane, badufasha umurimo w'Imana ku rwego rwo hejuru. Mu minsi iri imbere ugiye kubona ababone benshi. Ariko noneho ikintu nakwibaza, ese guhohotera bishobora kuba uburwayi? Ubundi iyo ugiye mu bintu bisa nka siyanse zimene, akenshi mu by'ukuri urabona ibi bintu ndi gukora mbikora nk'umukristo, kuko intego mfite si yo kugira ngo imiryango isenyuke. Ariko iyo ugiye mu yindi mico y'abazungu, usanga bo kenshi niyo bafasha abantu babajyana baberekeza mu gutandukana, kuko bavuga yuko akenshi umuntu ufite imyitwarire yo guhohotera ngo ntashobora guhinduka, kuko babyita ko ari nk'uburwayi, se commune pathology, ni ukuvuga ngo ni nk'uburwayi bwo mu mutwe. Iyo myitwarire mu by'ukuri umuntu anezezwa no kubona mugenzi we ababaye cyangwa se kubabaza mugenzi we, donc bavuga ko ari uburwayi. Niyo mpamvu rero iyo umuntu ari violent, ngira ngo no mu Bufaransa mugomba kuba mufite ibyo bintu, aho abantu bafite iyo myitwarire yo guhohotera cyangwa se comportement violent, hari ibyo bakubita amaterapi cyangwa se ni uburyo bwo kugira ngo bavurwe, ariko bakoresha uburyo bw'ama-exercice, imyitozo yo guhindura imitekerereze n'iki. Donc ugasanga rero mu by'ukuri guhohotera n'ubundi bisa n'uburwayi. Tuvuge rero ko niba ari uburwayi bumeze gutyo, mu buryo bwa kinyamwuka,
yewe ni nko kubatwa n'abadayimoni bo kubabaza abandi mu by'ukuri. Donc ni uburwayi bukeneye kuvurwa, Mwuka Wera agakora umurimo wawe kandi azawukora anyuze muri twebwe, azawukora anyuze muri mwebwe Evangeliser le monde n'abandi bazatinyuka bakavuga ukuri, bagafasha abantu bagasobanukirwa imyitwarire bafite ko itabereye sosiyete ya gikirisitu, ndavuga community ya gikirisitu, ko abo bantu hari ibintu bakwiriye gukora. Sinzi bari ndabibuze mu kibazo ariko narahita nakivuga ko numva mfite no kuba na message nayoherereza cyangwa se nayadresa no ku bakozi b'Imana, abapasiteri, abantu bafite amacaci, nuko ari aspect bakwiriye kwitaho mu rusengero, bagashyira icyo kintu, bagashyiraho departement ifasha amakupure aba mu ihohoterwa, kuko hari ibintu bijya bibuka asanga pasiteri avuze ati urumva couple ya Violette n'umugabo we twarabaganirije rwose, twarabahamagara ku cyumweru nyuma y'amateraniro, twatangiye saa 6 turangiza saa 2 za nijoro, ariko ntacyo twagezeho. Ntibagomba kwiyatanda ko iyo seansi ushobora gukiza umuntu, gukiza indwara. Niba bavuga bati dufashe umwanya wo gusengera umuntu urwaye abadayimoni, bagafata umwanya uhagije, bagapanga amasengesho y'iminsi, bakazagaruka, ni nako gufasha umuntu uhohotera mugenzi we bifata amaseanse menshi, bisaba kwihangana, bisaba no kuboneka umwanya, kubiha umwanya ukaba uzi yuko bizagufata igihe kirekire kugira ngo uriya muntu azashobore guhinduka. Ndumva ari uko nabivuga, sino nzakomeza kugenda mbidevelopa. Uri umunyabwenge cyane, donc umenya ibintu usubiza, ugatekereza n'ikibazo ushobora kuza kubazwa ukagisubiza. Kuko nendaga kukubaza ikindi kibazo kiza kugaruka cyane ku madini, nshaka kukubaza ngo ubona wowe nkawe Violette, ariko wagishubije uruhare rw'amadini, kubera ko natwe twakuriye mu matorero ya gikristo adutoza gusenga, adutoza gusoma Bibiliya, sibyo? Adutoza kubana neza n'abagenzi bacu, ariko twagera nko kwiyisije ugasanga ntabwo hari ibintu badashyiramo imbaraga cyane, kandi nyamara mu matorero ari naho habarirwa sosiyete. Nta kibazo, wenda n'ikibazo niwumva nta kivuzo uze kukimbaza, ariko wenda kugira ngo nkoprete ibyo nari maze kuvuga nanunganira ibyo uri kuvuga, kuko ndi kumva aho biganisha. Jewe ikibazo mfite ni kimwe, impungenge mfite ni imwe, ni ouverture cyangwa se gukingura imiryango ku ruhande rw'abanyamadini by'amatorero ya gikirisitu, uburyo barosova ibi bintu, uburyo babyakira, kubera ko niyo urebye usanga mu by'ukuri amadini nayo ni bamwe mu bantu bahohotera abandi. Nigeze kubivuga mu minsi yashize, nandi kuvuga ukuntu umuco wacu w'abanyarwanda cyangwa se umuco wacu abanyarwanda barundi, ubona ko dufite ukuntu duhuje umuco n'amadini y'iwacu, usanga mu by'ukuri bahohotera les victimes. Ni ukuvuga ngo bongerera victime, bafata wa muntu uri victime mu ihohoterwa muri kwakuba inzirakarengane, sesa barenganya inzirakarengane. Nuko umuntu akaguhungiraho agira ngo akuruhukireho kuri umushumba we, ahubwo akahava yongerewe ibikomere biruta ibyo yakomerekeye ahandi. Ni ukubera rero icyo kintu cyo kuba nta ouverture bafite, nta openness bafite kugira ngo bakire ibintu, bumve ko twegiye twiga cyane muri Bibiliya, twigishwa kuvuga mu ndimi, twigishwa hazaho kwigishwa ukuntu umuntu atega ugutwi Umwuka Wera, ariko hirengagijwe kuvugwa ku byaha byo mu mibereho yacu n'imibanire yacu n'abandi, ko tugaruka mu mafamiye, muri sosiyete. Ibyo rero bikaba ari bya byaha jewe mvuga ngo bavuga ngo Mana ngo dukize ibyaha n'ibyaha by'inyongobezabugingo, kandi ibyaha by'inyongobezabugingo nibyo byinshi cyane. Ndakubwiza ukuri ko niyi teme kuyiterura, ariko sobwa ahubwo sinabyo biri danje kurenza ibyaha bisanzwe. Nibyo biri danje, kuko ibyaha bisanzwe kubyihana biro cyongobeza anglutir. Ngira ngo ni ikintu gikomeye kamwe. Nibyo wakwita nka dezinikite cyangwa iki. Nuva ari ibyo bintu byirengagijwe, ni aspect y'ikintu kirengagijwe ariko cyari ngombwa mu by'ukuri. Yego. Ubwo rero impungenge mfite, eske abanyamadini bari biteguye kuba bakwakira iki kintu, bagashobora kwakompanya abantu baba muri ubu buzima. Eske birashoboka amadini yashyiraho za departement zo gufasha abantu kugira ngo bakore ivugabutumwa ryuzuye riri holistique.
donc rifata aspect zose z'ubuzima bw'abantu. Imana iguha umugisha. Ubwo ngira ngo abo iyi message izageraho ubwo barayumvishe, kandi umusanzu wa buri wese urakenewe nk'uko wari ubivuze. Ubwo rero Imana iguhamagariye umurimo ukomeye, kandi rwose Imana izakwagura kandi ikugeze ku nzozi zawe. Ikibazo wenda nashakaga kubaza tugenda tunegera ku musozo, tujya twumva muri Afurika cyane niho biri, ndetse naha bibaho ariko gake, ukajya kumva amakuru ngo umuntu yishe mugenzi we babanaga. Ese biriya bintu biri muri ni ingaruka z'ihohotera cyangwa ni amakimbirane? Donc kujya kumva ngo mugenzi we yishe umugore, yishe umugabo we, cyangwa umugabo yishe umugore we. Ni mu by'ukuri amakimbirane. Ubundi iyo urebye muri ibyo nise intambwe z'ihohotera, intambwe z'ihohotera n'uvuga ngo ihohotera agira ibyo bita intambwe enye. Hari intambwe ya mbere, intambwe h'umuntu bavuga ko mu gifaransa bavuga ni phase ya tension. Nabigereranije nk'ikirunga gishyushye gitangiye gutigita kigiye kuruka. Nuvuga ngo ni igihe mugenzi wawe yinjira ukabona ko ikirere kiremereye, ukabona ibintu byahindutse, yakure ukabona afite guceceka guteye ubwoba kuremereje ikirere. Hakaba n'indi ntambwe bita phase ya crise, ni ukuvuga ngo ahita apasa l'action, akora ibyo yagambiriye. Niba ari ukugutuka aragutuka, niba ari ukugukubita aragukubita, niba ari ukugira gute. Donc iyo ni intambwe ya kabiri. Noneho nyuma y'iyo ntambwe ya kabiri hazaho intambwe bita ya justification cyangwa se kwisobanura, kuko abantu bahohotera kenshi ageraho maze avuye muri ya ntambwe ya mbere imeze nk'ikirunga kigiye kuruka, akajya ku ya kabiri y'ikirunga kirutse. Akenshi nubwo yabikoze ubu niho uri buze kumvira ko ari uburwayi, agira ubwoba ko wamuvigitime cyangwa se wamuntu hohoterwa ashobora no guhita amucika, kuko aramutse agumye kuri ya phase yo kurwana y'ikirunga kirimo kiruka, nta muntu n'umwe ushaka kuyigumamo, ashobora guhita amucika akirukanka. Wahukana, niba ari ukwahukana akahukana, niba ari uhamagara polisi agahamagara. Noneho yamaze kubona iriya tape, amaze kuyikora, ikintu cya mbere yinjira noneho ku ntambwe yo kwisobanura, kwijustify. Kavuga turabona ibyabaye, byatewe n'iki ngiki, urabona nawe ndarumbwiye ijambo numva biranze, byari bigenze gutya, navuye ku kazi bimeze gutya na gutya. Donc agatangira gusoma kuvuga nyirabayazana w'ibyo yakoze, ari mbura uko bivuga mu Kinyarwanda. Agatangira kwijustify, agatangira kwisobanura, nabitewe n'ibi. Noneho iyo ntabwo imaze yumva ko n'ubundi afite rezo, abanyumva afite rezo kuko ibyabaye byose nubwo yabaye viola ariko hari cyabimuteye, kandi kenshi victime niwe wanabimuteye. Iyo wabigenje gutya, iyo utambiye gutya, utakoze gutya, iyo ntasanga ibi biri aha ngaha ntabwo biba byagenze gutya. Akaza rero iya nyuma ariyo ya kane, aho bavuga ngo abantu basa nkaho basubiye muri line domiyeri cyangwa se mu kwezi kwa buki, bakirekonsira, bakongera bakiyunga, akamuzanira n'amakado. Bimwe mu Kinyarwanda yajyaga avuga ati aragukubita, yarangiza agakubita n'igitenge, akakuzanira amakado n'iki. Iyo yava akazohita noneho akazongera akajya kuvoma wa mujinya, cyangwa se nyine cya cyuka kikongera kikanyeganyega. Sasa rero uko ibihe bigenda byavansa, uriya uhohotera mugenzi we niko agenda agwiza controle kuri wa mugenzi we, kugeza ku ntambwe aho za etape ebyiri cyangwa se za phase ebyiri za nyuma yo kwisobanura n'iy'ukwezi kwa buki cyangwa se yo kwiyunga, igihe kizagera ziveho, hasigareho ya ntambwe y'umujinya ukabije cyangwa se ya tension, ajya yiva ahita anakubita. Namara gukubita yigendere, nagaruka yarakaye, ejo yongere yasi. None urumva rero uko kuntu bigenda bibaho bikinsitara, ni ukuvuga ngo victime cyangwa se uhohoterwa we aba yaratakaje controle ku buzima bwe total. Si ukubitakaza ntaketera, ahubwo aba yarafashe controle irengeje ikenewe. Niho ashobora kuba nk'ikintu akavuga ati ubundi uzabyuma, avuga ati n'ubundi nzakwica, nzakurangiza, ni umunsi umwe uzaba umwe nkurangiza. Niyo mpamvu ugiye nkunda kubwira abantu, na kera najyaga mbivuga ndi no mu Rwanda, burya umuntu akubwiye ngo azakwica burya bazakwica. Niyo mpamvu iyo umuntu akubwiye ngo azakwica burya bazakwica. Niyo mpamvu rero iyo umuntu bigenze gutyo umuntu aba agomba kubyitondera. Habaho n'abandi afite n'icyo ngicyo kibitera, habaho n'abandi bagira umujinya ukabije, nyine nibyo bita ngo umujinya ukabije,
umuntu ashobora gutumbuka avuye hariya yabona ikintu umujinya ukamwahuranya akaba yakwica umuntu ukaba wakwishe ko ari amakimbirane. Hari ibyo bita mu kinyarwanda ngo ni ukwisama wasandaye. Aha akisama ugakora ikintu utari wateganije nyuma ukanaregreta kuki ngikoza ariko kaba bitewe n'umujinya ukabije. Ariko burya ntabwo mu by'ukuri aba bitewe n'uko burya aba afite cya kintu muri we agenda avomerera. Niba wenda bino bintu by'ihohoterwa ku bantu bahohotera uri mu bihugu byateye imbere urabizi ibintu bita bya dependance uzi ko no mu Rwanda birahaba kujya mu biyobyabwenge. Ibiyobyabwenge bishobora kuba inzoga, bishobora kuba gukina urusimbi, ibintu byose umuntu ajyamo bishobora no kuba ni za telefone zacu ukagira icyo kintu cyo kwirundumurira mu kindi usimbuza uwo mu bantu. Rero usanga bari biriya bintu uziko abantu b'inahangaha bagira nyine bagakora terapi bakajya kubyivuza kugira ngo bashobore kugabanya niba ari umuntu w'inzoga nyinshi akajya kwiga ukuntu agomba kugabanya kunywa inzoga. Urabizi bagira n'imiti bagira ibintu babomeka hano ugasanga akumva birahagije kugira ngo umuntu ave ku itabi. Urabizi process hano bakora. Niyo mpamvu rero n'abahohotera abandi nabo ni pathology nabo baba bagomba kugira gute baba bagomba kwiga kujera umujinya wabo kuko nubwo wagira umujinya umeze gute umujinya ugutera kwica burya buri mu burwayi. Niyo mpamvu umuntu ufite umujinya ushobora gutera undi kwica mugenzi we burya aramutse yiyumvamo iki kintu cy'umujinya umeze gutyo burya ibyiza bakwiriye kwegera abaganga b'indwara zo mu mutwe cyangwa z'imitekerereze bakamufasha uburyo ki yajya kontrola ibyo bintu bye. Hanyuma niba n'umukristo akongeraho no gusenga kuko gusenga burya gufite ukuntu kutsikamira na za kamere zacu. Ese tukiri aho wenda abakristo babana ariko bakaba bafite ingeso zabananiye nk'izo bahora mu mpaka bahora mu ntonganya ndetse ugasanga rimwe na rimwe umugabo ahohotera umugore uretse ko ubu n'abagore ngo basigaye bahohotera abagabo cyane. Donc bishobora no kuzavamo urupfu. Akenshi hari igihe abantu bakoze divorce kandi kuko byaranze pe wenda ugasanga na washatse umugabo afite ubwo burwayi kandi ukabona ntibukira ugahitamo kuvuga ngo aho kugira ngo uyu mugabo azanyice ibyiza reka dutandukane mugakora divorce. Bo Bibiliya ntabwo yemera divorce, hari ka yemeramo hari n'indi ka itayemera. Donc iyo n'indi deba wenda twazakora ubutaha. Ariko iyo nyine abakozi ndagaruka kuri abakozi b'Imana cyangwa abapasteri ugasanga umuntu wakoze divorce n'urugero kubera ihohoterwa rikabije rishobora no kuzabyara urupfu nabo bamukoreye indi divorce yo kumuca wenda mu nzu y'Imana ati hoya wagombaga kwihangana wagombaga gusenga gupersevera. Donc kandi yabonaga ubuzima bwe aho kujya bujye muri danger ibyiza yagenda agasova ubuzima bwe. Ibyo bintu wabivuga hirya? Icyo nabivugaho hari ndabanza mpere ku cyo bavuga iyo umuntu yiyahuye. Bavuga ko iyo umuntu yiyahuye aba yakoze icyaha. Yego. Rero njye ntekereza ko guhambirira umuntu mu rushako rushobora kumwica ubu mubwiye ngo genda wiyahure. Yego. Mu gihe ubona ko njyewe mbona si iterambere si iki byahozeho ariko ntekereza ko abakozi b'Imana bakeneye icyo kintu cya ouverture kuri icyo kintu cy'abantu bahohotewe nkuko nabivuze afite umuco wacu n'amadini yacu arenganya inzirakarengane. Yego. Kuko usanga kenshi umuntu ubwirwa kwihangana n'uhohoterwa. Uhohotera baravuga bati twamugira inama wenda rimwe ariko wa wundi uhohoterwa bashobora no kumusanga inshuro zirenga 10 burya bamubwira ati zubakwa n'ubukristo ihangane guma hariya. Utekereza kuri ya muntu afite ikintu tubura no mwivuga butumwa byacu dukora nk'abakozi b'Imana nuko tudafite impano yo kwishyira mu mwanya wundi muntu. Ndamutse nkora ibintu nkishyira mu mwanya wa mugenzi wanjye nkavuga ngo ibintu ari jye uramutse mbibamo nakwitwara gute niba afite izo capacity zo kuba nabyumva kuko nabyo bisaba ubundi bushobozi n'ikundi kubyumva kuko byoroshye kubivuga kuruta
kubyumva ariko ntibinakenewe n'ubuhanga buhambaye niba twarabonye abantu bifungiraniye mu rugo barahari benshi bakicwa nk'uriya mugore Sinachi wo muri Nigeria uherutse kwicwa n'umugabo we ngo wagumye yavuga ngo sinshaka gutuma umugabo wanjye bamubona nabi nk'umukozi w'Imana nanjye ndumuririmbi w'indirimbo za gospel kugeza igihe apfuye Sinachi abantu bamugira inama abavandimwe bamugira inama yanga kuva mu rugo agumayo no muri Suwede muri Suwede muri Suwede hari umunyarwanda n'ubundi nawe uherutse kwica mugenzi we mu gihe cyashize ibyo rero nibaza ko nta n'iyindi filozofi irenze nta yindi reflexion irenze bagendeye ku ngero z'ibintu biba bari bakwiriye gufungura amaso bakamenya ni gute bashobora gufasha umuntu uhohoterwa kuko uriya muntu uhohoterwa azapfana umubabaro azabaroje kuko muri make we aba yumva ari nkaho yanzwe cyangwa se yabaye project ntago afite umwanya ni ukuvuga ngo societe yamwanze nta mwanya afite muri societe uriya muntu nubwo atakwicwa n'uwo yashatse ashobora no kwiyahura niyo bidatangaje kumva ngo umukristo yiyahuye ugasanga barimo barajajinga ngo disingo ko ari umurokore ngo burayiyahuye gute ariko ngo burya ngo wireba ngo abantu inyuma ngo burya ngo bafite ukuntu ugasanga hari ikintu abakozi b'Imana twibagirwa tutaratandukana icyo kintu ntivuge abantu bakwiriye kumva yuko ndashaka mvuge akantu gato ku buzima bwo mu mutwe kuko ihohoterwa ni ikintu kigira ingaruka nyinshi zigera ku ejo nabivuzeho ingaruka zo ku mubiri unashaka kugira uburibwe umubiri wose kugeza igihe umuntu ajya ku miti akajya afata imiti ngo agabanye uburibwe akarwara umutwe akagira ikibazo cya insomnia ntasinzire bizagenda bikanafegita ubuzima bwe bwo mu mutwe akazagwa muri za depression agashobora no kwiyahura yego ikintu ngewe ngaya amadini mvuga amadini za religion nuko iyo umuntu arwaye mu gifu bumva ko arwaye umuntu yarwara umugongo bati musengere Violette yarwaye umugongo mumereye nabi ariko bavuga ko umuntu mu bwonko harwaye bati n'abadayimoni donc ntibumva yuko ubwonko ni ikindi kintu kikimanuka ntabwo barufata nk'urugingo rwo ku mubiri ni nayo mpamvu kenshi mpita nanatanga message ntabwo mpakana ko abadayimoni babaho abadayimoni barahari birazwi ko babaho ariko ntekereza ko dusenze tunakora byagira inyungu nyinshi wabona umuntu afite ikibazo cyo mu mutwe ubona ariko atari gufunkisiyona ntekereza ko niba baravumbuye imiti ivura igifu niba barashoboye kuvumbura bakamenya kudiagnostika cancer nibyanamenye yuko hariho no kubasha no kudiagnostika indwara zo mu mutwe bavuza abantu babasengera n'ubundi n'urwaye cancer baramusengera n'urwaye umutwe baramusengera n'urwaye umugongo baramusengera ariko n'urwaye mu mutwe nawe bamusengera ariko banamuvuza yego yari message rero numvaga nifuza gutanga kuko nzi yuko iyi televiziyo kuritiranwa n'abantu benshi cyane rero nibaza ko dukeneye guhindura imyumvire bizatuma dukora ivugabutumwa ryuzuye kandi rizazana impinduka mu buzima bw'abantu wow iyo message rwose irakomeye nanjye ndumva hari ikimbwiye Imana iguha umugisha cyane turagushimiye kuba witabiriye ubutumire bwacu ukemera ko dukorana iki kiganiro ukaduha umwanya wawe uba ufite mutoya ndabizi ukemera ko tubasha kubana muri iki kiganiro kuri Evangelizero Monde ndetse no kuri Violette uhirwa Imana iguha umugisha cyane ikibazo cya nyuma wenda naheraho narangirizaho plutôt yenda kiraza kugira A na B ese A ubwo no kuvuga ngo ese ibingibi ukora uteganya kubikomereza kuri YouTube cyangwa kuri yandi marezo sosiyo cyangwa ushobora no kuzajya organiza amakonferense kuko ngira ngo ibi bintu uvuga birakomeye cyane sinzi wenda niba hari ubundi buryo uteganya kuba wabyagura kugira ngo bibashe kwaguka nyine muri ubwo buryo bundi bwo gukora nk'amakonferense cyangwa amasemina kuri iyo teme. Murakoze cyane ni ikibazo cyiza kuko buryo utangiye projet cyangwa se utangiye umushinga runaka kuko nivuga butumwa no umushinga kenshi bavuze umushinga wumva umushinga w'amafaranga buryo wifuza ko umushinga ukomera kandi ukaba ntabure ukarama ukageza kera kandi ukazana impinduka buryo ukoze umushinga ifo ko nanone uvuga ngo umushinga nkoze
ni izihe mpinduka nifuza ko bizazana mu buzima bw'abantu. Nifuza rero ko ibi bintu byazakomera bikarama, kandi nkifuza ko nk'uko mpagurutse nsansibiliza abantu ku bintu bitari bimenyerewe kuvugwa cyane cyane mu bakristo, numva afite umutwaro y'uko abantu benshi baba basansibilize kuri iki kintu, bakacyumva bakakigira icyabo, abantu benshi bagahaguruka ibi bintu bakabivuga, kuko ntushobora kuvuga ubutumwa uri wenyine. Hanyuma rero ibyo aho kuvugira afite ubu numva ko ngewe platform yose nagiraho access yose najyo. Niyo mpamvu umuntu wese untumiye mpita mubwira ngo nzaza ndahari. Yego. Keretse habaye impamvu idasanzwe, ariko umuntu wese untumiye mubwira ko mpari, kuko iyo uvuga ubutumwa bwiza ntabyo dutanga ari ibyacu. Ibyo mvuga ntabwo nakuvuga ngo ni ibyanjye, ngo nibyo nakuye mu ishuri, kuko iryo shuri sijye waryihaye, sijye wihaye amahirwe yo kujya mu ishuri. Hari benshi batabigezemo, hari benshi batagize experience yo mu kazi nk'iyo mfite, kandi ntacyo bacumuye ku Mana. Nuvuga ngo aho Imana yancira inzira hose nkabona aho kubivugira nabivuga. Kuorganiza amakonferense rero ntabyo mu by'ukuri ntekereza. Menye harimo no kuba umuntu abakitinya uvuga uti se ubu ngubu nakorganiza, ubu nabona abantu buse deja nibwo bigitangira bose. Cyakora hari abantu babyorganije bakantumira, ndi open kujyayo. N'ubu hari konferense hari mu minsi iri imbere natumiwemo ni hajya babyita gukira, ni ministeri imwe y'abadamu babi nahangaha, y'abakristo, harimo abapasiteri, harimo abantu batandukanye. Bantumiye ko nagenda kubavugisha kuri ibi bintu, kuko mu by'ukuri barabyumvise. N'umupasiteri umwe ntavuga ikinyarwanda, naramwohereje avuga nti niba ufite abantu muri entourage bavuga ikinyarwanda bacyumva cyangwa se ikirundi ubipartage. Ababyumvise rero bamukoreye traduction, bavuga ati biriya bintu Violette ari kuvuga ntabwo bikwiriye kugumira hariya, agomba kuzaza akanabivuga muri iyi ministeri. Ubwo rero mfite iyo message n'izi platform zindi zigenda zintumira ku macano ya YouTube. Numva rero numugisha n'iyi torero rya ati ngwino bibwirize, nanashaka n'imirongo bijyanye muri Bibiliya rwose nkabibwiriza. Ariko nagira umugisha hose, aho Imana yacinze hose kugira ngo mbivuge. Intego ni imwe, niyo kugira ngo abantu bahinduke, bakizwe by'ukuri, bakizwe ibyaha. Bitari ukuvuga gusambana, gukizwa kusambana biroroshye, gukizwa inzoga biroroshye, gukizwa kurwana mu muhanda biroroshye, ariko ibyaha biba hagati y'imibanire y'abantu n'abandi, byo kumanipuletinga abandi, ni ibyaha bibi kandi bitera ingaruka zikomeye ku babikorerwa ndetse no ku muryango muri rusange. Numva rero iryo vugabutumwa ryaba ryuze tugiye tureba aspect zose z'ubuzima. Murakoze. Amen. Bakunzi ba Evangelize Le Monde, ikibazo cya kabiri navuze ko ari ako kari gafite A na B. B ari nayo wenda turangirizaho. Ese abantu bakwifuza bagukeneye kugutumira cyangwa no mu bundi buryo bashaka kuvugisha, cyangwa hari uwahohotewe ushaka ko umugira inama, cyangwa hari ingo zihohoterana ariko zikeneye umuntu wazifasha, ese yakubona ate? Bashobora kumbona kuri channel ya YouTube ya Violette Uhirwa TV. Nabigize byoroshye cyane, nari ifite izina ndarihindura ko nanjye najyaga ndyibagirwa. Bigira amazina yanjye kugira ngo abantu bajye bashobora kumbona mu buryo bworoshye. Mfite na page ya Facebook n'ubundi ya Violette Uhirwa, naho bashobora kunyuraho. Adashatse kubishyira public ashobora kunyandikira muri privé kuri page ya Facebook. Urashobora gusiga commentaire ku biganiro nkora. Ikindi ugiye un peu loin, hariho nimero ya telefone ya WhatsApp. Ni WhatsApp gusa ashobora kunyandikira kugira ngo ibyo byaba bihagije. Mfite na Twitter, nuko ntayikoresha cyane, ariko nyikoresha gahoro nshyiraho ibiganiro gusa. Ngira na Instagram nabe simbikoresha cyane, nkoresha cyane YouTube na Facebook. Nibaza ko rero uwashaka kuvugana nanjye anyuze aho ngaho hombi, na WhatsApp kuri nimero ibaho kuri YouTube yambona byoroshye. Ndumva ari ibyo. Imana ibaha umugisha. Undi waba uri muri Canada yampamagara, yanyandikira tukavugana, nkamuhamagara directement. Kandi ngewe message zanjye zose nakira, zose ndazisubiza, kandi buri muntu wese mubonera umwanya kuko Imana ibimpuje nawe. Kiretse na nibikura bikaba binini cyane wenda aho, ariko kuromoma nsubiza buri wese uje usanga. Nibyo. Imana iguha umugisha cyane rwose. Turagushimiye. Nkurikije ukuntu nyine numva iki kiganiro cyanshimishije ku giti cyanjye, ndumva nyine ndumva ntarekeraho gukomeza kuvuga ngo turagushimiye. Gusa Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera, izibuke uyu murimo mwiza ukora.
ubundi izabiguhera ingororano. amen Kandi amen tukwifurije ko bizagera aho utatekereje we kugera, ukazasanga ahubwo aho watekerezaga ko bizagera habaye hato cyane. Rero bizaguka, bizagera n'ahandi, cyane cyane ko numva wenda nkibajije naba ameze nka wa wundi ubaza umunwa w'amenyo, kandi umunwa w'inkoko kandi aruzi, nako amenyo y'inkoko kandi aruzi umunwa, ubaza ngo ese uteganya no kubishyira mu zindi ndimi? izindi ndimi nabiteganya. Yego. Njyewe mvuga Igifaransa, Icyongereza ni gikeya, ariko wenda ashobora gukora amasutitre y'Icyongereza, ariko Imana inciriye inzira wenda ashobora kubikora mu rurimi rw'Igifaransa. Ariko by the way, abantu bavuga mu Gifaransa barahari benshi mu Bufaransa hirya no hino, sibyo ko batabivuga nk'abakristo wenda. Nibyo ngiye kuvuga. Wenda ntibabivuga nk'abakristo, ariko babivuga nk'abasiyantifike, nk'abasiyantifike, nk'abakoci dovi. Ariko iyo mbivuze mba numva ashaka kubivuga mu buryo bw'Imana, kuko njyewe intego si ugusenya, kuko nabivuze abenshi muri abo bazungu babivuga babwira abantu ati niba uhohoterwa iruka, kuko nta kundi ukuntu uzabisohoka. Niko bimeze. Rero nifuza ko ingo zidasenyuka, nifuza ko abantu bakira, ingo zigakira zikaba ingo nziza zubaha Imana. Kandi koko nyine bimeze nk'icyorezo, nk'uko twabivuze muri ino minsi. Ubona ko divorce ari ikintu cyafashe indi ntera ku rwego rwo hejuru, kandi kitagitinya n'abantu b'abakristo bavuga ko babaye mu nzu y'Imana. Rero Imana ibikoreho, ubwo ni ukuvuga ngo ibyo byose ari amadivorce akabije n'iki, bifitanye isano ya bugufi no guhohoterana. Niyo mpamvu uwo mwuka nuva mu bantu wo guhohotera mugenzi wawe, ngira ngo hari icyo bizagabanya n'ubundi no ku madivorce, kuko bifite ahantu bigenda bihurira cyane. Turagushimiye cyane rero, kandi dushimiye n'abari bakurikiye ibi biganiro, namwe Imana ibahe umugisha. Rero message nyamukuru, wowe wumva ufite uburwayi bw'umujinya ukabije, guhohotera abandi, nta wundi wakumara mwene ubwo burakari uretse Kristo. Ukeneye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, kugira ngo atsikamire izo kamere zose, maze aguhindura umuntu muzima. Kuko iyo Kristo ageze mu buzima bw'umuntu, icyo akora ni ukumuhindurira destination, akamuhindurira icyerekezo, akagushyira mu buzima bushyashya, agafata umutima wari ukomeye nk'urutare akawuhindura umutima woroshye, kubera ko Yesu yageze mu muntu nyine asenya ibintu byose Satani yubatse mu bugingo bw'umuntu. Niyo message nanjye natanga hejuru yo kumva iki kiganiro. Ariko kandi nawe uhohoterwa ukwiye kutabyihererana, ugasenga. Ariko gusenga gusa hari ibintu bikemurwa n'amasengesho. Nkunda kubwira abantu ngo iyo uri gusengera ibintu wakagombye gukora, uba uri guta igihe. Kandi niyo uri gukora ibintu wakagombye gusengera, kuko ubona ari amasengesho yabikemura, n'ubundi uba uri guta. Rero hari ibintu bidakemurwa n'amasengesho gusa, ahubwo bikenewe no kuvuga no kubisohora. Hari abantu bahohoterana mu miryango cyane, byabagaho kera, ugasanga mu ngo abantu barashize, ndetse waninjiramo yo Yesu ashimwe, yo sheri shushu, bakabizimangatanya neza ku buryo umenya ko nta n'ikibazo gihari. Ariko umuntu yamara gusohoka ati nakubwiye ngo iki, umuriro ukaka. Rero abantu batinyuke bavuge, niba ufite ikibazo kivuge, abantu b'Imana bagufashe. Ariko kandi unifashishe abasipesialiste muri ibyo, babagira inama, bizabasha guhindura ubuzima bwawe hamwe na Kristo. Ndumva rero twasoza iki kiganiro cyacu cyo kora. Wenda nabisabira imbere ya kamera, unyemerere ko nitwongera kugutumira n'ubundi muzatwemerera mukaba mwaduha ikiganiro kuri Evangelize Le Monde. Nabivuze ko platform yose izankingukira nzajyayo. Yego. Muraza rero bakunzi ba Evangelize Le Monde, munsi muri description muraza kubona chaîne ye, ndaza kuyipininga mu kiganiro, kugira ngo nyine mujyeho mukore subscribe, mu partage. Ibiganiro bye ni ibiganiro biba bifite imbaraga cyane ku rwego rwo hejuru, kandi byubaka sosiyete. Rero nabagira inama, cyangwa mbese kubikurikira namwe ubwanyu no kwifasha, ndetse no kugira ngo wige uburyo nawe wafasha abandi bahuye n'icyo kibazo cy'ihohotera. Yesu rero abaha umugisha.
ndumva twarangiza iki kiganiro mudusengera ku bw'iki kiganiro dukoze, ubundi tukagera ku musozo w'iki kiganiro. Tugusenga Imana, turagushimiye Mwami Imana, tugushimiye ineza yawe n'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe. Uri Imana nzima, uri Imana yo kwizerwa, nta kintu na kimwe kibasha kukunanira. Ibintu tuvugiye aha ni ibintu bikomeye, ni ibintu biri mu myitwarire, biri mu migenzereze, biri mu muco, biri mu migirire, biri mu mibereho. Ariko icyo tuzi ni kimwe, nuko nta kintu na kimwe utabasha gukora. Dusengeye abantu bazumva iki kiganiro kugira ngo kizababere icy'umumaro, kizababere ikiganiro kibabohora, imitima y'abantu izabohoke, ubugingo bw'abantu buzakira, abantu bazongere kwakira Yesu, bamuhishurirwe bundi bushyashya, bongere kumumenya mu mfuruka zose, mu mpande zose z'ubuzima bwabo. Mana, turasenze kugira ngo giherekeshe umwuka wera, kigere ku bagabo, kigere ku bagore, kigere ku rubyiruko, gikora ibintu bidasanzwe, ugikoreremo, kikubera umuyoboro kugira ngo abantu bongere babaturwe. Haleluya. Abantu bakire indwara z'imitima zabamugaje kugira ngo bongere kukwizera birushijeho. Natwe dusabye umugisha, nsabiye umugisha Evangelize Le Monde TV yafunguye platform kugira ngo tuvuge ibyawe, tuvuge aya magambo azana agakiza, akabohora imitima. Mana, uyihe umugisha, urushaho kuyagura, tanga umugisha, ukingurira amarembo y'umugisha, kandi ubuntu bwawe bujye bubana n'abakozi bawe, ubambika imbaraga, ubaha ubwenge bwinshi kugira ngo babashe kugukora by'ukuri. Urakoze, turagushimiye mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Ya Yesu aguha umugisha. Yewe mwari kumwe, ubanza ntibwiye abantu. Nahise nakira umutumirwa, ariko ngewe mwari kumwe uyoboye iki kiganiro, nitwa Harerimana Felix. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Yeah.